rukihumura eh rukihu umuntu afite icyanga ugasanga ufite agahuyu nk'akagenge ya roki urukumva akasanga ashaka mugute musa ariko harabare jande noneho babikora byose amwe nzoga arasambana none asambana kabiri aranatingana aratingana afata umukobwa afata umuhungu ikintu bitaho ashareka nkubwire buri ibintu byo kugira ikintu maze upfakare uzarebe umuntu ufite ikintu amaze mu muryango ubu nk'ubu kutarapfa bizagorana ntacyo umaze byaruganye na sikovia mwana ntabwo nyabijyamo bose bari ku rugamba rumwe ngo gasuku usuku ubu ntabwo kikiri igitutsi n'ubundi dusuko dusuko ukumbonye niko ndi uwo ngo ni umupapa cyangwa ni umusore ni umukobwa umuntu wabisesenguye ni umusore ni umupapa ni iki oya ni umupapa ariko wubaha umugore ku buryo yakambara ikanzu ye niba kubwira gusambana na sokuru uzabikora ngo sorere muzu ngo hari sabe nguyu ngo ureba ngo na sabe wundi utazi telefone nayikweretse kuva twatangira nta kintu na kimwe uri kubona amaso atatu ubundi ikintu icyo bita amaso atatu bita amaso y'igiharwe aho nubireba baragira ngo ni ibisanzwe ibyo urebera hano ubundi niho uhita ubonera diferanse tuna utambwira ko ufite iPhone 16 Pro Max ibyo tubireke ntabwo turate ibi ngibi melodi ni umujura The Choice Live. Radio Rwanda hamwe n'abakunzi bayo muri FM zitandukanye Mega Hut. Tona tona. Yo. Bagushyize muri kuvugira ibya Radio Rwanda. Twari twatangiye. Oya, twari turi gusoza. Eh, okay. Gusoza kurangiza. Ndatashye rero. Mwakoze kumva inama twabaga. Nuko twareshyaga kandi ngira ngo inama twatanzemo nta muntu utabyumvishe yewe ni byo buriya ni ibintu bizima ugusesagura birafasha urukumva kugenda rwose usindirwa mu muhanda nabyo birafasha yega buriya uzi icyiza cyo kuba wese cyo kuba bazi ko nta mafaranga ufite icyiza cyo kuba umutindi impara siterese wowe ufite siterese imwe gusa yo kuba uri umutindi iyo yonyine gusa nta yindi siterese ibeshyukire ibeshyukire niwe uhita ubona ko abantu barakaye wa mwana uzakiza famiye nyuma mugira abatindi ese uri wa mugani tuna leta ndetse n'uhabana inama wa mugani urumva tangirira n'ubundi uri buriya kugera usinda mu nzira ugwa mu miferege hari ikintu bitwaye ntese iyo uguyemo wa muferege ikintu gishobora gutwara no kugusharura hari umuntu uvuga ngo byagutesheje ngo agaciro ntese ubundi imbere yaho wari ufite akazi ndetse wo kugenda usambana usambana impande zose n'agakingirizo ukirwarira sida hari ikibazo erega buriya dore ikiza rero cyaba kuba warwara sida ntabwo wongera kwirinda ntabwo wongera kurobanura yaba indaya yo mu migina yaba indaya ya ziniya yaba indaya ya gitoroso yaba indaya bihwanira goma ndetse ubu ngubu usambana nta kintu wikanga ubu ugarukira he ugarukira he inde wowe agiye heze uvuga wari uvuze uri kuvuga se kubijyanye n'iki ejo n'abana banjye ese yo koyo ntabwo uba ubyumva nari ndimo ndavuga ati rugagi ako ujya gusa na rugagi wange ndi ingagi ntabwo ndi rugagi ntazajya untuka ntabwo ndi urugagi ngiye ndi ingagi cyangwa uri kuvuga rugagi w'umupasiteri oke abako turasa ngo muri inshuti amakuru ndayafite ntagize shaho ko mperuka gusenga mbere ya kovide ubu twaba twarahuriye he n'umusaza nibyo ndi kwibaza mwahuriye ho rugagi shaho hapepe ni kuriya gusa ni kuriya gusa ariko turaje tumwaho tujya vuba ngo afite Range Rover turaje turayibyiniraho ni wowe waje muri ibi bintu wicecekera ukigumira iyo hirya ukumara icyubahiro cyo kuri interineti ubu difada baragushutsa kuzana kuri sipesi icyubahiro cyo kuri interineti kimera gute iyo akiza kugiho kimera gute icyubahiro cyo kuri interineti interineti nta cyubahiro ushobora kuhagira abantu batatu hano mu rwanda ubona bafite icyubahiro cyo kuri interineti gusa nobodi n'abari bagifite bigi na jera kimanuye ni sikoviya niyo muntu wari utingitse kuri interineti kuri murandasi yego noneho avuga kuri yago asanga bigi na jibarakaye nawe tomurabura
Eh mama wa rubaga sabari kafunzemo boku. Iya kiza kubyihorera bya bigina njaka ntabivugeho. Ngiyo kiza kubyihorera. Eh ntabivuga kituriza. No yabivuzeho rera ba bigina njaka tavuga atuva tukubwirira mu byeye. Eh ibintu bawivugisha. Zikubona ari kumwataka. Umuntu ahuye na General Makenga. Ukabona mu bigina je bibereye pfiri ya Nyagatare cyangwa pfiyo za Cyangugu. Ahise kwa mwataka. Eh. Kandebe arundi mujere ntari kwibuka. Eh. Waganiye na Scovia cyangwa nawe ufite Scovia ariko ndamukunda n'uko ku Imana Scovia mama w'urwa Scovia rero noho impamvu mbamvugaho nuko ibintu byiwe hari ubona birimo logique hari kurumva birimo ubwenge kandi baragiye biranyorohera cyane gukritika ku bintu by'umuntu ufite logique kurusha uko nakritika ari uvuga wakritika ku kintu ariko ukabura ikintu wagikritika ari iki nkanda kuraho ingingo yo kurwanya ukabura ingingo nimwe arabaje ndigende gukurikirana ngo ari gusesengura ukareba mingingo byibuze yagufasha nanye harantu bavuga ngo nabasesenguzi ari gusesengura urayishaka ibaze arumujene wasesenguye kuri izi ndirimbo zasohotse ya melody na turaza no kuzigarukaho yego nta kibazo kamaze nkavuga akuye asesengura yasesenguye aravuga komana ubuse ndire cyangwa nini yavuze ngo iki yaravuze ngo ahangwe indirimbo ngo ya melody ngo sije ngo views ngo miliyoni ngo ebyiri ngo mu minsi ibiri ngo twizere ko mu minsi ngo itanu ngo irafite ngo miliyoni icumi nose nugukuba ngingo nugukuba ubwo nyine iminsi ine ni miliyoni ubwo none umwaka zaba ari miliyoni magana uwo ngo ni umupapa cyangwa ni umukobwa umuntu wabisesenguye ni umusore ni umupapa ni iki oya ni umupapa ariko wubaha umugore ku buryo yakambara ikanzu ye arakasitari batubwiye ngo mu rusengero umupasiteri ngo yaravuze ati abagabo badategekwa n'abagore babo ati nimumanike intoki abantu abagabo bose baramanika hasigara nk'uko bavuga ati onarita asigara we atamanitse ati ba bagabo noneho sasa abagore babo bategeka nimuhaguruke bose barahaguruka wawundi asigara yicaye ataha tonarite niyo munyonyi udategekwa n'umugore tonarite ngwino hano imbere urukumva tubwire wabigenje oya ahubwo iyo bavuze ati abagabo bose bategekwa n'abagore ntibaze hano imbere bahaguruke baze hano imbere bose baraguruka asigara tonarite yicaye baravuga bati oh imana ishimwe nimuheze tonarite mikoro atubwire ibanga akoresha kugira ngo umugore atamutegeka mabaje tonarite kumbe tonarite yaricaranye n'umugore we bamuha mikoro tonarite atavuga ngo madamu yambujije gutera intoki ngo yambujije no guhaguruka ibyingo byo ntawe kibivuga usiga baze umugabo ngo meze rute ngo mu rugo ngo se ngo muraho wewe ngo turaho ariko kuba turaho ni hano turi nyina hanga apana hari aho mbarije niho turi ati numiresha nubiye ngo turaho nyine mu rugo se muraho ni hano turi ubu kunduza urugo naruzanye rwose nubona ngize n'undi muntu ngira uko mbigenze ubwo ndaba ndwimuye kuko hirya hari mperuka mbaho biragoye ni ku kazi ni hatari ubundi iyo ngira akoranye ikiganiro na tonarite mpava napfuye mbonge ntangira napfuye niba upfa nyuma ni amahire niba uramba nagushyinguye urangiye ntitwitabire buri muntu uzi kwitabira ibirori byose buri uzanifuza inshuti yawe uzitabira ibintu byose ifasha abantu izapfe nyuma none hapfuye abatagize icyo bamaze ugapfuka buri gushyingura kubera ko bati nta kintu bitaho ashaka reka nkubwire buri ibintu byo kugira ikintu umaze upfa kare uzareba umuntu ufite ikintu amaze mu muryango ubu nk'ubu ko utarapfa bizagorane ntacyo umaze bizagorana urupfu rujya kuryaho rukabona urupfu ni urugome urupfu ni urugome rureba nyine ndababaza ubundi rubanza rukihumura afite icyanga ugasanga ufite agahuyu nk'akagenge ya roki urukumva agasanga ashaka mvugutire musa oya impamvu mpamvu yagenge ya roki ni uko buriya umugabo ubundi ku mugabo cyangwa igitsina gabo nta mugabo ugomba guhumura nta mugabo ugomba guhumura genge yabo ni abagabo ku mugabo ubundi ni ibintu bibiri iyo udahumura ugomba kuba ufite agahuyu unuka ubwo umugabo uhumura ni umusenzi ni umusireye umugabo ahumura ate cya ku mugabo ngo ari guhumura ngo nitere ngo agaparufe ngo ncane wabyumve uhumuye ute niyo mpamvu iriya genge nyikunda ntibahumure ntakareka n'uduhuyu
nibyo duhuye nabyo mvuze nibyo kubajije urumva eh mugabo nta mugabo humura nta mugabo ahumuye urumva okay rock entertainment ni famiye yanje nange nkirimo naranukaga cyangwa nubundi naracyanuka ise hahindutse iki ariko ubuhumura ibiki iryo mugabo baza ari ku mugabo wahumuye uzugora abagabo bazi ngo profe ngo yuno mugabo ngo niyi yatambuka bakamenya ngo niwaciye kandi agahuye uko ni kamwe agahuye ubura kameze nk'ifuke y'inzoga waba wanyweye Hennessy waba wanyweye icyuma cya za nzoga za wa mugabo izihe eh zazindi eh iryo waba wanyweye yose ifuke izari imwe imeze nk'isaka ryo rwagwa ni kwa waba ari Hennessy byaba ari iki mu gitondo bari mama warara cyandagaswe no horo ni nagahuye nako ni kamwe kabagahuye ku mukarahani kabaga huyu ko mubiro agahuyu ni gatandukana ese tona bafashe nige kingana cyo kugira ngo menye yuko iyo genge ifite agahuyu oya nuko ntabwo ntabwo turanagira ntabwo ndafataganya kuko bihumuriza ariko mbanziko kubera ko ari abagabo bakomeye ku mahame y'abagabo ubundi barabajene bafite amahame y'abagabo nkabo muri za 50 muri 60 ngo bafite amahame y'abagabo yandi yose iyo muri 60 yo kunuka ntago yawuramo iyo muri 60 oya hari nk'umuntu ubona ngo yitwara neza eh no no kavuga uti akaba gasigiye iki eh nubundi byose ku mana ni ibyaha yego bo unwe inzoga eh urumva ariko ngo ntago nanwe itabi ngo sinasambana so amugane ngo yanga ibyo bintu ngo ni fake ngo nuburezi ariko hari abarejande none ubu babikora byose anwe inzoga arasambana none asambana kabiri aranatingana aratingana afata umukobwa afata umuhungu none akabona nk'ibyo bidahagije ningo hakazi congesha ariko shaka babure kankubwire nyibwire rero ibintu byarakomeye kera twe tuzi ko abantu baroga ari abacecuru bakuze badasa neza baba nabi biba hiryiriya kabisa gute umuntu ugiye direde aroga ninde waroze undi ninde waroze undi se bona muntu waroze yafite direde ariko nta bakecuru nziranye nabo ese wa mugani ko bavuga ngo harugiye bari umuntu imina akora abantu bakoroze ntiyakarabye warozwe no wa direde wabameza ate none wa direde we ntiyaje yoga mu mutwe rebe giye yogera mu mutwe igiye nogera igiye bogera mu mutwe abadirede cyangwa abakobwa b'amantuze b'amapurante iri musatsi yabo bamara amezi arindwi bataroga ibaze rero uwo muntu akuroze kubita imvuvu mu mutwe ukagendera ibinyugunyugu mu mutwe rero ubona umuntu ariko yagira gutya efone cyatu umutsi ariko bwo bwo byuhorera ndaho ako umeze neza wowe inde inje imeze uko ukumbona ubundi hari ibintu bajyaga batwara kera ngo gasukusuku ubu ntabwo kikiri igitutsi n'ubundi dusuku ukumbonye niko ndi utagira ngo utaza kugira ngo hari n'ikindi ntaho umuntu aba yagukinze kabisa ariko dukubite vuba ndikwenda guhubuka amasahani kubona ari kumfata kabisa kandi se nawe ujya ugira gahunda ujya ugira gahunda gahunda yande ibintu uri bujyemo njya mu biki none se ugiye kujyayo njye ngenda se ntitabivuze ako ashara abantu ukabihimbira abantu ariko sha kuki wamushaka gufatirana abantu sha n'ubukene bafite uziko gufatirana abantu n'ubukene bafite amafaranga yarabuze fata amafaranga ukatereka ku ntuze kunyi bigenze bite se kwa kibazo cyawe se none se ufite amaso ameze gute amaso abiri singasi hagati telefone nayikweretse kuva twatangira nta kintu kimwe uri kubona amaso atatu ubundi ikintu icyo bita amaso atatu bita amaso y'igiharwe aho nubireba baragira ngo ntibisanzwe ibyo urebera hano ubundi niho uhita ubonera diferanse tuna utambwira ko ufite iPhone 16 Pro Max ibyo tubireke ntabwo turata ibi ngibi twirata yakamiye ariko tubireke twigendere komeza umbaze ese imihanda muhahiraho niyo duhahiraho ntabwo ariyo twese ko turi n'abatinganyi uwo muhanda wa hehe babuzanyica mwana uwo muhanda wa hehe ngo nanjye nzaho ako sha wose ntawe ugenda kinyanza mugeze hari igihe ngo abajene ngo bajye babona ngo abana bangana ngo baritwaye none ngo baritwaye ngo bamaze kubaka amazu ngo sha ngo buretse none ngiye mpita mubaza ko sha witeguye ko inzira yabibonyemo iriya nzu nazi kubwira urazikora
amapata yawe urayize utinya no gutuka nyoko niba gutuma ibere rya nyoko urarizana na nyoko utinya kumucuka Shatona umeze neza kabisa iswe niba muri mu maso ubwiyo ngihagaza ngaha niba kubwira ngo muterinda ibyo amafaranga tuzi tubyihorera ariko dore kiza nubonde amafaranga yose noze ino iPhone yabigura ariko ikintu kizima no kuri telefone ntibura Hibura? Yego. Gute sitabura. No siburi nyine yaburi. Ako jatora nti wagiye kiyo mite. Izi telefone. Nyine ni telefone zitibwa ntabwo yibwa. Gute se. Iyo ifashe se hari uruhereko. Ni ya Ben yaramenye yarabonetse. Excedera bashinzaga kuyiwa. Ayenge kubivuga. None se bo yari no se bonde natara yibyo bonde yari yaje kuyibitsa. Yaraboranya mu mwere wa Mureza. No se abonye telefone iri kumuvuna, iri kuvuna Ben. Yimufasha se. Ariko umuntu ashobora kugufasha nk'ubu mukanya ndabamufashije none se kubera kivuga ko itibwa izi telefone ntabwo zibura mwana gute se ziba zifite ama GPS ibiri connected na satellite kuri rwa rwego aho yabiri hose mese torari iyi niyo bayijyana iburayi ihirwa ihirwa na iPhone 16 uziko anoma 16 nge n'ubwa dore dore kiza cya 16 ubonde ntabwo nikirego utukikuraho iyo bayibuze ni noze ni epo niyo niyo bijyamo rekata we bitubi kuva mu ntoki ni 16 kabisa ni pro max noneho ni pro max kabisa nubundi ntayo ntayo pa byano yo kujombagura abasore b'ikigali abantu bihaye byo kujombagura bakuramo masimu kadi wa pepe ibyo tubireka ariko utambushire imana ni yabanje ne batajyaho bagasara ngungwe uburyo nayibonyemo witeguye bagasara muri melody witeguye ari umuntu asara muri melody aho kuba ngo eh agatasara ngo niba kubwira gusambana sokuru uzabikora Niba gutuma gukanja umurizo w'icyugo uzabivuga uzahukura mwaretse ibi bintu mwariye amake mufite niba mutuma kwiherera mu ruhara rwa sekuru azarukura he umva kanyanza kugeza he wapfuye yaranyarutse niba mu yemana Wapi yaranyarutse. Eh tuna cyakora reka ngubwire. Umeze neza. No nibwo musomye uko namba yino ngo naked wolf. Oya pana naked wolf. Uzaba ziri kote. Admi? Oya ya makote abayazi barayazi no kuri kimana kandi nabone ubuze muri frame mu makuru. Admitted feeling. Wallahi. Aya makote abayazi barayazi. Nasiragiye. Nyine abari bake abacyane baba bayafihite. So ariko byo nacyo bitwaye. Ariko kibazo witeguye. Witeguye kurigeraho. Witeguye kurigeraho ngo tukareke inzira. Cyangwa aho gusoroshaka kurya ibisaruye ngosorere muzu abana bamushagukira muri bagufi muri batumwe imyaka yanyu mukore bizaza namushaka iza bugufi ko nyine muze tu ni hatari tuna turaza kuganira ku bintu bigiye bitandukanye ariko ntabwo turi ubure kwibanda twe twari kumuje gato ya kuri rugagi rugagi wavuze uti nge amakuru nari mfite nari twa ngo ariko bya rugagi nasi ko bya mwana ntabwo nyabijyamo bose bari ku rugamba rumwe ariko ntabwo babizi ko ari ku rugamba rumwe umuntu yubatswe n'ibintu bibiri n'umunyarwanda muri rusange nabona nako n'ibintu bitatu urabizi ibintu bigize umuntu body soul and spirit yego urukumva shase ngo bazabyumva badukurikiye mu gifaransa ubwo nkuze mu gifaransa umubiri ubwo mu gifaransa ni iki bane nka secret door secret door va perdo mare mi fa sola Mugi Faransa se bra mugari bundi mugi Faransa spirit bayita gute spirit werese esprit tabara se ngo esprit eh gira esprit kozi wase muri football no muri sport eh ya nyuka kabisa no suru so bwo niki ngo si roho se eh ni roho no bwo mutagatifu cyangwa yari yose ni bari bayita ame cyangwa ahuko ame ni bara amaboko ariko menya ni ame yes ngo waruvuze twari kuvuga iki
ari bari kuvuga shanye ndavuga ndu munya politike mba ni baraguzwa reka ni baraguzwa sena vuzi kicyo bashavuga abantu bahere ni kicyo avuga sha abantu bambaye amakote bagiye mu namazi Rwanda uravuga na muratumirwa wowe uravuga ibe ni yatumiwe ni yabanyonyi ari umugabo mpamagara ngo tuganire nganira nawe bicho umugabo ushaka kunshingisha shaka ni duryo ryo ganira ryawe wahindanye ganira ibiki giwe njye nganira kanze twivugire Aja kugushingisha ishaka ngo mugani. Ago sha nduhungira rajya kuganira. Eh, akaganira. Ntawe ngo uje kuganira. Wapi? Umugahe. Urafoka foka. Ubwo mugira imiganire no kwivugira. Twibaraguze. Twifokira. Kero kagiye mu byihorera. Urumva? Ni body sura ni spirit. Yego. Urumva? We nane rugagi yubaka abantu mu buryo buri spirit were. Mu buryo bw'umwuka. Yego. Yego. Scovia akubaka abantu mu buryo bwa body bw'umubiri. No mu gym tonike se. Oya. Kuba nyine umeze neza ngo we abari kwisubana no kuva ku musengera ahantu hazima niyo batiza amazi meza atabarwaza amaso toilette nziza gutyo kandi byose kimwe gipfuye n'ikindi kirapfa umuntu udafite mu mwuka iyo hatameze neza no hasi harapfa wenda rugagi nge ntago bafite uburyo bino bya rugagi nyine bifata nubwo ari mu kada tuturera imana twebwe nyine mama baramwishye nibyo urumva nubwo turirwa na mukada ariko ni uturera imana y'Rwanda nta yigihari batuzana indi mana turayiyoboka nibyo navugaga rero ariko ntacyo harya buriya iyo nkiyo nkurugero wenda mama w'umuntu yapfuye sibyo yego ise azana mukasi yego ubwiyo noneho papa wawe uri upfuye nyina kaza undi mugabo wabari iki mbo bwa mbere aba ari umwinjira iyo batebitari mu masezerano ariko iyo mwasezeranye abari papa wawe yego ntagabari byo urukumva rero bo ikintu bari gupfa noneho kindi njye mama bari gupfa ni confidentiel nuvona makimira nshingiye ku nyungu ni ku nyungu uko buri wese ari kurwana naho arira yego ariko bose bakitwaza umuturage Omwati jewe ntago baturage uzabafata ngo ubajyane mu nsengero za fake ngo ubaka amafaranga yarye urukumva nurangiza ngo bashyire mu ntuze bashyire ngo mu nsengero za fake ngo ziturage namaroji ariko wibuke ko nacaruza Scovia ahantu ziri nazo ni kuri YouTube iriho na porno urukumva kuri YouTube ntago aba porno wenda habaho wenda ntago urazishaka rero Ekata? Byo tubyihorere. Nge nta hantu ntarebeye porno. Nurazihize. Usiko ni nge muntu waretse kurebera ibintu. Atabwo ngo nokubera ibiki bindi narazihaze. Narabirebye numva nta kintu kirimo. Nta kintu gisigaye. Nta gisa bari kuvuga. Ndabyihorera bivamo. Ubu niyo mbonye link kera najyaga mbona link nkahita nkandaho nirukaka. Ariko barayizana ashaka nkahita ruka avuga rejo. Amenye no iyo barenze kuzirebukana zikinapfa. Numva ari ibisanzwe. Mutware byanyu. Urukumva ari ntuze Nawe urumva nyoze YouTube yena yowe ndeba nayo ibaho ibindi bintu tari byiza kuko YouTube yariho niyo iriho kasuku niyo iriho kasuku niki hari kibazo cya kasuku oya nta kibazo kiwe niyo iriho nanjye niyo mbaho niyo iriho babu niyo yes niyo iriho the choice niyo hariho na RBA na CNN byo ye byose biriho urumva rero kibaho buri muntu wese bafite cyaje gutora None se ubundi bitwaye iki kuba pastor yagenda muri renge tukivuga kwa kanuka renge rova reka ngutera ga story we renge rova nawe yarabyishye renge rova yavuze ngo ngo ni ya 25 muri ya 2025 oya rova nawe cyo ni kinyoma mbere nako mu minsi yashize bamfunga batari muri gereza hazu mutima cyangwa gufungura iki shako narinzi kuraheramo nahezemo ariko nubundi eh urake urukumba umutipe bazanye umutipe baranije baramubotora ninda ntagasore keza urumva iyo umuntu akigera muri gereza bahita amubaza ati wowe wakoze iki witwa nde wakoze iki sasa ubwo baraje agiye ahagaze hanze baramubaza wowe wakoze iki ngo nibye muri gimu urumva umuntu atanye kuvuga ngo gimu Geoffrey tuvuga ati kabisa ati ni umukonyi ni umeze neza cyane baramubaza ati hanyuma witwa nde musanga n'umugore wa nzovu ngiye ko mbona umuntu yitwa Roni none baravuga mukonyi ni twitwa Geoffrey Geradi ntibaba siramu nyine bitwa Rufredi
No mutipe twaje no komeje tuni 10 yanye ndamusuhuje yitwa Ron urukoma. Eh ariko yabana we baramufunguye. Nawe yahezemo mu bitekerezo n'inkanye. Yapo nabe yego. Turafutse. Yee. Yee. Nuko ngo wowe ubona yuko icyo bapfa ni conflict d'intérêt. Nuko ngo umwe afite afite aharira. Yego. Nundi afite aharira. None se kubera iki umwe nimba afite aharira nundi afite aharira kukibasha. Ariko ikibazo, ikibazo impamvu batagahanganye nuko bose urugamba bariho ni rumwe. Nuko kubaka umuntu. Yego. Ahuko bagakwiye kureba aho bahuriza. Umwe niba hari ibyo ari kubona udatari ari gukora bitari byiza bakagandira mu buryo gabantu bakuru. Yego, gabantu bakuru bwo kubahana nyine. None se ubundi bitwaye iki kuba nka Scovia yarabonye ibyo bintu ari byo? Sinzi nya nimba ribyo ndikuvuga nimba koko cyana babyo ntaki ntabyadanye yego abivuze bitwaye iki ni ngombwa ukajya kuganiriza rugagi kandi abereye ari ishusho rya rubanda n'umunyamakuru agomba kuvuga ibintu igihe by'ishusho rya cyangwa iki ntacyo ntacyo bindebaho ariko icyumba nabaronye ho ari ya Scovia yabarwana ku mugati we na rugagi ari kurwana ku mugati we kandi bose afite kandi buriye kugira ngo nyine ubone amafaranga bisaba ko hari ahandi abavuye E ntago abone amafaranga nta handa hanavuye. Sibwo byasaba kabavuye muri BNL kae nabwo ntaba ya print. Njewe nigeze mbivuga mu gisigo nitaga nta cyitwa inzara inzonze inzingi nganzo. Kivuga gute? Ntago mbyibuka neza. Oya nshaka kantu karimo kubaka. Bo, ikintu navuzemo nuko nta amafaranga BNL zankorera. Mhm. No kwiga mayeri. Yego, no kwiga mayeri y'uburyo ayo bakoze. Akugeraho angeraho kandi hari abantu bayafite rero eh hari abantu bayafite nukwiga mayiri y'uburyo barayavana gute mu mfuka wabo kugira ngo bayame ukantu niko nubwo n'ibyo turi gukora eh yo muse ndikwibara kuza gutya ipenge sete maleto yego yo ubu ni mu buryo bwo kugira ngo baduhe ku mafaranga nuko ushaka uburyo ki yabavaho mirimo mufuka eh buraho kagire ngo narugaje gushyira hafi ya ntoza ya roji rega ni habakiriya bari ariko nanjye nuko mbitekereza ubundi nirango ijambo ry'imana ryakavugiwe nk'umuntu mushyashya yarapfaye ariko abantu bamaze kugaga bamaze kujya muri kirisitu buri wese ahita yumva ari umutambyi akimara amaze nk'iminsi nk'irindwi abatijwe arayumva ari umutambyi ariko ni nk'abahe bapasiteri utemera hano mu gihugu ntaba gituza agira ntawe nemera nta n'uwo ntemera ariko nibyo njyewe ndakwemera ze ngo marire iki cyane ntakwemera ndagutwara iki njyewe ndemera bakomeze uko bameze Nacho bito nacho bagukiza. Hanyuma twikobereze. Indirimbo zasohotse. Turaritse indirimbo zasohotse. Ariko kuri Scovia ndarugagi ubwo twahavuye ko. Eh, ho twahavuye ni umwango ni conflict d'intérêt. Twahavuye ariko hari akantu ushaka kongeraho. Eh, ni bakuru ni bakuru. Ariko tujye kujya inama. Urumva cyane cyane. Tujye kuvuga tujye no kuganira. Urumva jema akantu k'inama nzima. Cyane cyane kwa rugagi ho rugagi bura ndi ku ruhande rw'igake cyane. Go mbo spiritual ariho he ntago menye umuntu niba yubatswe. Yego. Ewa nabeshye ngo rubatswe kandi atari byo. Cyane. Dufite abantu benshi babatijwe mu birori by'abatukamwe inzoga bakarinwera amatabi. Babatijwe turi guselebura after party. Cyane. After party y'umubatizo ikaba ari ukugira. Eh. So, rero kugira ngo umenye ko umuntu yubatswe mu ntuze muri spiritual biragoye. Ariko mu buryo busanzwe bwa body bwo biragaragara. Ibintu bigaragara. Eh wenda rugagi nabikora gucyo urumva gitwaza nk'ibintu adukubitisha afite niba ari compassion niba ari iki. Afite ibintu byinshi kirimo. Afite ibintu byinshi bya Zion iziwe zifite ibintu byubaka muri mu Banyarwanda. Zion iziwe. Urukumva be bifite ikintu kwa Zion mu Rwanda. Umusozi witwa Zion na yahita nka Jari. Jari se habereye iki? Jari church. Yeah. Habereye iki Jari? Ariko warasaze. Habereye iki? Cyangwa za gisozi. Habereye iki gisozi? Eh? Eh. Komana. Eh. Uraha ku gisozi? Eh. Ni Tambira kare hotel inda. Oya. Kirima rujugira barahamurasiye. Bamurashike umwambi. Mwinyonga yitako. Ah, niho bavugaga. Niho uri umusozi burane kubutuka. Ntago ari umusozi kini gisozi. Hakuzi ko ari byo. None kuri ije ari nawo sinibo ku mwambi wigeze ahagarara. Kayiherera. Oya. Yatumye umwambi. Sinza aho yatumye umwambi. Iyo nyiza kuza nzi ko turaza kubivugaho. Oya azajye nk'umurushinga nk'icace yite gutyo. Jari church. Ahite jari. Ahite. Gisozi ministries. Eh. Gisozi ryo ya gisozi yacu turi dusenge ariko nawe wabikora buri wese afite uburenganzira bwo gushinga itorero ubu ngubu ubu leta yabijemo ntabwo ibintu by'imyuka byo kuza uvuga ngo warasizwe twabaza amavuta yawe ni ayahe kuko ufite amavuta wasizwe na Nyagasani cyangwa abaturage nibo bagusiga cyakora nimba hari ikintu kigoye njye ibintu rugagi yavuze ku ruhande rumwe ndabyemera nimba hari ikintu kigoye ni uguhangana n'umuntu uba mu bintu by'iyobokamana ariko uri seri hari abandi nyine ariko nanone ikikwereka kuba yari ibirenze ntugahangane ntugahangane n'indayiri seri
Reka nkubwire buri umuntu wese ukora ibintu akunda biragoye ko umutsinda. Abikora bikunze. Cyane. Atari ibintu hatiwemo. Biragoranye ko wamutsinda. Turabaveho. Ngo nta kundi nta kibazo. Ni sawa cyane they are doing cool. Bari gukora neza. They are doing. Kuko urabona aba baraduhaye natwe cyo kuvuga. Icyo kuvuga. Ni sawa cyane. Twigendere kuri rero kuri Big Fishes like. But. Melody na Deben ubwo nibugiye kumbwira. Oya navugaga ngiyewe. Na babu. Reka muratandukanye ntabwo ugeze mu kiganiro umugabo wambwiye no ntebe ari kuvuga ngo rega ngo hari sabe ngo uyu ngo ureba ngo na sabe wundi utazi ntabwo ugeze mu kiganiro narakabonye dukomeze ubure no cyo kwari n'uyu nguyu akaba hari na babu wundi utazi na ari bit kwivugira kuri Berlin barasoye indirimbo warazibonye zose narazibonye zose ni iki wazivugaho tutarajya kure Melody ni umujura Melody nawe yameze nk'abakoroni. Abakoroni baje nahangaha ariko buri abantu nuko banabwo batabizi buri akireka kandi tubijyamo nk'inshuro nk'igihe kirekire ariko tubiseriyemo gakeya. Tukavuga kuri ibiyobokamana. Yego. Ukuntu ryavuye nahangaha bakarigarura hano. Kandi buri ko bigenza buri gihe. Bavana hano imbaho za ribuyu zisanzwe bakazikora inzugi. Urubaho baguze ibihumbi bingahe bakarugarura hangaha bakozemo urugi bari kugurisha ibihumbi magana angahe. Cyane. Bagatwara uruhu rw'intuze rwa uruhu rusanzwe rw'inka nahize mu yovaga imbaragasa oya uruhu rw'inka rusanzwe bari ubuzima ibihumbi bitanu bakarugarura bakozemo Timbaland bari kugurisha nk'icumi yes imwe iri kugura ibihumbi mirongo itatu cyangwa mirongo itandatu cyane yego nibyo rero Melody yakoreye The Ben ate rero The Ben yari ifite yazanye kari akantu k'ishanga mu buryo bw'impanuka yego niho kugira ngo twibagire inka nta by'inkweto dushaka ushaka kwirira inyama nta bindi bintu turaho ngaho tutazi ko nibyo birinze byawe uzi ko ushobora kugera i Kongo ugasanga hari nk'umuturage watindishije wese ribuyu yashyizeho ribuyu kuri tuwarete cyane kandi yumva nta kibazo ibyo ngo by'inzoga muzakoramo ntabyo azi Ben nawe rero yifatiye ishanga bisanzwe yumva ntacyo zimaze amuhongo w'i Kanombe rero abarazirebye aravuga ati izi shanga zirimo ikintu abaziteretsemo kandi nandi rembo nayo ntabwo yavuzwe nk'ishanga ati wabonye akantu bayashyizemo ni ishanga cyane none se aho gukora bavuga bati ni ukwiyenza uriya musore w'ikanombe ari yenza oya ntabwo ari ukwiyenza ntabwo ari kurinda utiyenza umumotari niwe utiyenza uguca wihagarara iyo ufite siteresi ngo urajya he ndajya he ugahamba we ndajya he wowe wagiye ujye nta muntu utiyenza abo yajyanye we yari abagaruye ndabizi se nta muntu utiyenza nibyo ni kukubwira kuri ino si ikintu gihari ni urahomba cyangwa ndabona amafaranga uko biragenda kose urahomba cyangwa mpomba twese ntabwo dushobora kunguka se ntabwo byakunda biragoye ntabwo bishobora nyine kuko amafaranga ubona reka amafaranga aba ahari abazwi umubare wayo niba hasohotse wenda miliyoni veni gusa zonyine nizo zihari ziri gusirikira mu bantu zigomba kudusaranga kugira ngo ubone rero ibihumbi bitanu hari urababibuze uko mwabigenza kose ni uko biraza kugenda none se nimba atari ukwiyenza kubera icyo agiye mu by'ishanga kandi urabona The Ben n'umugabo yagapfuye yabyishe ubusa Ben yabyishe ubusa kugeza umusaruro nizo ugira ngo iyi kamera yo gukoresha abajene bose bazikoresha ibi oya akuniko yafashe ishanga buriya yabonye ishanga arazishe abyisha ubusa ahita zifata noneho yayikuruye debere yikuruye rimwe gutya anayikuruye ubona nta bindi bintu ariko umujene we yikuruye gatatu pya yarashinyoni kabisa ni wana erova ntabwo rero niwe hantu mvuga nti ni umukoroni urano umujura ni umujura none se tugiye kundirimbo noneho kubihangano by'umwihariko wenda nuko n'umufana wa Melody ariko Ben yaratwishe nuko atinyuye ubusa yanga gusohora ntuze iyo akiza gusohora print igasohokera rimwe n'ifoto print biri gutwika kurusha ifoto iri kumwe na video ntuze print irusha iki foto ntabwo mbizi ifoto irusha iki print gusohokana na video nayo ko yasohotse kandi buriya buri kintu iyo asohotse nyuma ntuze ntureba nk'abajene mungana hari umujene mungana wamaze gushaka barashatse warabyaye cyane urumva rero ntago mwazanganye ndango nuko ngo ntago mushobora kuzanganya abantu ugiye babo uko bangana ngo nuko wabyaye nyuma ushobora kubyara umufiririzo oya imyaka se bayinganya ni ikibazo wabarusha abana benshi ariko ntago murusha abana bakuru none siko bari kuvuga ngo umwana kugura views no kagura ngo comments ibyo ngibi byose reka ni ugushaka uburyo nyine bwo kubaho
ibyo byo kugura views nta kibazo nta bitagurwa eh aso amugane reka na cara sese bazigura cyane none se ahubwo na melody yarayiguze mu subscribing no baba subscribing eh barayibye cano ahitagura ahitagura indi eh ahubwo bagende kuri amaji the black official kabisa bamu subscribing bongere bamurebe rero urumva ntabwo urumva kuya no kugura no kutagura byo ntacyo bibintwaye ni nka bimwe byo gushishura cyangwa kudashishura amajwi ahari na nari amajwi nanga iharye do re mi fa sol la si do uraza gufata indirimbo urakura iha na manota ayo manota urakura iha ndi manota tarayo rero umuntu ariko yakongeramo nka fkon cyangwa ko tritiche ajya bikora pesa ngo nka Kotre teach ni uje bikora. Kotre teach. Aroma ntago wazubiye. No no. Ni bisanzwe. None se okay uri kuvuga ngo Ben yakoze bya danje. Ya irandirimbo. Yego. Bivuze ngo kano kanya wowe amanota wahereza print. Nimba ari print ni. Kuri audio. Audio print ni ona yihereza. Kandi uri umufana wa melody. Yego. Urumva ko nta kibazo cyo giragati y'abafana. Oya gera kibazo kiba giyari. Reka nge ntago ndumufana w'umuheza ngone. Barabajene batangiye gukora nkiri mu cyaro. Bari waravutse sahubwo buriya eh nani naravutse ndavuga bwa kabiri kubatse oya nani naravuga urumva kuvuga aho zuko bamera twenda kongana pamera uwe wadebe oya nani agora debe no mu petite eh wa mundi wahari hirya kimyaka 7 ngo yari muto cyane burango bagiye baremwa na mayobera wakagerema ngo namadobeda akirukana muto abisanga ngo tukatika nkatikama babarira mwana tambukire atwigende icyago cy'ishyira cyo kizavamo hano eh byo kuvuga ngo abanyamakuru ngo bavuga makuru ngo bakarinjira mu miryango y'abantu ku izina ry'Imana umuntu ntankuri birimo wowe urucya babo ntankuri kurimo ntayo n'ikize kirimo none kandi icyo kintu nacyo ne siko video ukunda kubivuga none siko vi kandi nawe yagiye gusengura inkuru yabaye nk'ahantu ntagase nkari ari nk'umudamu umugabo we yaragiye kugonga n'imodoka mu gipangu aka video urakibuka yego Skovi yagasesengura buraye ari gusesengura imodoka na kamera ntaje mu muryango w'abandi ntabigemo ariko yabyinjiyemo ni ya family yabyinjiyemo amaze kubijyamo akavuga ati bijya gutangira byatangiye bafata inguzanyo muri banki inguzanyije mite n'ubugiye gusesengura iby'impanuka urumva mu muntu ugurike bisanzwe ntankuririmo bisaba kwerera ubuzima bw'inkuri ryoha umenye aho byaturutse niba burega no kuvura indwara tukubaza kugira hituruka wari iyi hehe ugenda uri kuruka bakajya gupima amaraso barebe ko atarinda nibyo ariko eh nibyo nubwo eh ukagenda gupima kuko nanye mirutse kujya kwivuza inkuru bamfata amaraso eh ariko kandi hari abantu benshi batavugwaho inkorora kandi urumva abantu benshi bavugwaho ni abantu baba baratwiteje cyangwa cyane ukiza mu rese umuturage uri guhinga ubu ngiye umuntu ukicururiza ibishyimbo epfiri ya nta wamuvuze hari umuntu wamuvuze nta wamuvuze kabisa nurese tunarite wewe tunabivaho ibyo ngibyo mu minsi yashize urukumva buri kibazo no gukacenera ku isoko yego iyo muhawuriye aho rwose uri ku isoko rwose mbabari ya bimira gucuruza nanasi zawe nanjye mfite imyembe ya ngo yana mbabarira ndajya mbwira umuturage ukuntu nanasi buraza zitera sida eh nanasi ntabyuze ariko imyembe yo hayiriye ushobora no kubyara imparage kuburyo muri parike ukajya usavinga parike eh oyo ushobora parike wawe mu rugo n'ese umuntu mwanya uri gukuba usaba umuntu ntahatere ndabyo mu gihe yafite ubushobozi bwo yari imyemba kibyarira imparage byarira imparage n'impara n'ingona zose mu rugo nta nasi mu bintu uri akiro cyitwa bra amakimbira niyo zareba bari bavakagira ni abagenzi bra no mucyaha no mucyaha iyo babuze ku tracing iyo babuze ikintu ba tracing icyaha bamenye uwagikoze bagasanga wenda hari nk'umuntu apfiriye aha cyangwa bagasanga ni telefone yebwe ariko yabuze wayibye barareba ninde wabigiramo inyungu ninde wabigiramo inyungu niyo umuntu apfuye barareba ati ariko ninde baheruka kugirana nk'ibibazo ninde ramutse apfuye wakwari mu mitungo gupfa kwe ninde ninde byungukiramo eh ni sawa cyane twikomereze amazi nkundura muri no minsi y'abanyamakuru bagenda bava ku bitangazamakuru bajya ku bindi yego uje ubibona ndabibona buriya nk'igitangazamakuru ba wumva ari dream okay nk'abanyamakuru bafi bose mu Rwanda baba dreaming cyangwa baba bashaka gukora kuri RBA yego kuri RBA abumva rero bakora uko havuga bagikeneye umushahara ariko bagikeneye umushahara se buriya ya bagikeneye umushahara we apana amafaranga eh bagikeneye umushahara bagikeneye no bumva boss ntacyo atwaye uyu mushahara utandukanye n'amafaranga yego kuko umushahara ni ikintu cyaho hari gihumara kuryoha ukajya wumva wapepe umuntu kukubwira ngo mpa raporo wap nka raporo ya bulldog none se urugoma ubona biterwa n'iki mu minsi yashize umunyamakuru bita Leta Pendo yavuye kuri RBA sibyo yego
haza Sandrine Sheje abuye anaje n'umuyobozi wungirije wa RBA hanyuma Anita Pendo ageze kuri Kiss FM andi umuntu ahita agenda cyuzuza baragiye ubona biterwa n'iki uwo Anita Pendo yavuye kuri RBA ajyayo Isheje ye agenda ariko nk'umuyobozi biroroshye ko Isheje ari ushobora kuba yaramudiringiye kuri ntuzi kuri Kiss FM Kiss FM wa musimbure kandi ni byiza cyane kuba yaramusimbuye kuri Kiss FM kuri kiriya kiganiro cya mu gitondo yakoranaga na Rusine Andi bumuntu Isheje hageze andi bumuntu arahava oya andi bumuntu rega ariko Anita Pendo hageze ariko hari ahantu gufite andi bumuntu gufite ngaho byari kugorana urabona na Rusine Rusine aza yahasanze Isheje nandi Isheje na Natha oya asari yaragiye yaragiye yasanze Isheje nandi bumuntu niyo mpamvu rero andi bumuntu ashobora kuba yarahagumye uko andi bumuntu rega arakunditse ariko story ni nkeye pera ntakiri kuvuga afite Aya arabifite afite ko bifite ibintu byo kuvuga ariko bidakuye muri kira kiganiro nta muri cyo kuvuga icyakora se ndi kuvuga navuze iki urukumva rero hariya noneho gufitinga kwa Anita Pendo na ntoze ariko giye umukono ahita seka eh umuntu ariko yareba ku ruhande ndagaswira agatuma ngo eh we are night perfect ani tega tazikeramo yendo kugira ngo niba bari guseka Andi umuntu wo kugenda yakoze neza ni sawa. Eh, hanyuma kwiziramo kwigendera. Cyuzuzo. Ko cyuzuzo we byagenze. Icyuzuzo byagenze bit. Ya cyuzuzo ndamwemera. Mana cyuzuzo ni mu banyamakuru bari. Bari iki? Ari mu banyamakuru. Okay, bari sympathique. Urukubije kintu? Sympathique means what? Sympathique like ufite igikundiro none uri gikundira tagaragara. Rose ni televiziyo. Oya. Nijwi rye niyo mukunda nijwi nijwi erega namugeri turamukunda uzino niyo muntu ahuye mugeri n'umunyamecuro muzi ndamuzi nuko tutamuzi ikomereze none niyo muhuye numudamu ufite positive energy numudamu nyine kuno vuga urukumva cyuzo nagasanzwe nizere ko batazatubeshya ariko ngo nka Westin ngo batubwe kubafunga ngo baguze radio bakazisezeraho se nagasezera kuri radio ngo yaguze indi Aja mwanya mbyora mwabantu. Uzi ibintu biri mu mutwe w'umuntu. Ari afi no gusohora album ahubwo abantu bayitege kabisa. Eh, ntadutema rimwe. Ari afi gusohora album n'ejo bundi bushari yumvishije abantu album ye yitwa Full Moon. Uzi kundi meze? Bushari amahirwe yo kuyumvaho. Bushari ejo bundi twarihuye, bushari aza kuri stage. Uzi ko umusezera nta kintu akora. Kiza gikorora. Afara wati wallahi. Agatuma ngo ngunanye ndinga. Enda gaswe. Agatuma ngo bwo ngunanye ndinga. Ngo wese ngo ndinga jindingo. Ndi nkoko. Bushi ni mubi cyane. Bushari yakomerera nabi cyane. Ni sawa cyane. Wende ibintu byose twita kuri inzo web cyuzo byo kuvamo ntago na makuru bifiteho cyane sizi rimwe yababivuyemo ariko kuri ubu ngubu umunyamakuru niyo adakora kuri televiziyo cyangwa kuri radio afite gukomeza ku munyamakuru ayi cyane niho hamera abose ba radio mugomba kujya mugendera gakiye mu kuba abakozi banyu buriya kuri radio barafite ibibazo n'aba boss kurusha abakozi ya cyane ukimara kubaka izina ryawe kuri radio eh boss yumubwira agende gakiye uyu nomubwira kongeze cyangwa byibura ibindi bwo kumubwira we ntiyakwibwiriza buriya agomba kwibwiriza Nubwo ndi gushaka kazi kuri radio. Eh ariko ndabazamenye ko numara kugafata abazibwiriza. Nukwibwiriza no. Nukwibwiriza. Ni sawa cyane. Turari tugarutse ku bintu byawe. Mu minsi ishize warufite amafilimi ari kumara sohora. Tuherukana gukora nje cyagiye kigano mubwira ko hari ibindi aho ugiye gukora bitari ibyo ngibyo. Nibiganiro warufite gahunda yo gutangira gukora ibiganiro. Yego. Ubu ngubu bigeze. Ibiganiro ndabikora ubu mfite ikiganiro cyitwa Mumbone nicyo gikunda guca kuri channel yanjye. Mumbone. Eh Mumbone. Yego. Mumbone niho dukunda gusengurira cyane ariko kwashyizemo akantu k'ubwenge gakeye noneho rero ku bijyanye na filime zo nzazigaruka amafaranga yabonetse nari mfite amafaranga makeya nkayakodeshamo kamera tukanatega tukanagira n'iki abantu ari benshi n'amatike yabo byose urumva ntabwo twahembaga ushakira umuntu nk'iri baraga 10 cyangwa iki n'amatike ariko ubu umuhungu nta mafaranga umuntu yifitiye eh ero gasanga umuntu aragukoshonye isambwe mwavuganye yakubera ko nyine nta mpamvu nta mpamvu cyitsa bikuru ariko umuntu umuntu dukurikiye nta abantu bafite amafaranga bashaka gushora kubera ko nyine rebye filime yawe iri ya bikakatifu wahereyeho yari script nziza kandi abantu bagakunze aho gukibura munyaro kwishyigikira kugira ngo igere kure kandi abantu bafite amafaranga noneho n'abafaranga ko ntabwo nzira filime ko abantu bayireba gari benshi bikakatifu nyine nayirebaga abaje bambwira ati tonalite ko waheze utayikomeje byagenze yari nziza uri uzino bigukundiye ukayigarura ugatushyiramo hari ikipapa cyitwa bambwira gasasira cyane gasasira none nangiye kubwira bambwira gasasira gasasira
gasasira twakoye nkiganira ranyije arambira ngo nguzingo nkiyo uri kubona imyeri y'ikumanuka ari azashorongesha ngiyene icuritsa amacebe kumbi yavugaga imodoka itwa inzoga ziva zivigisenye eh mujeni sawa abantu bafite ibiceri byabo none twayiranditse bro yanditse kujya kuri episode ya 30 ibaze walaye buri ugeranyije n'episode yatwara nkangahize oya episode bwa birabya byahenda ikiza no munsi eh mu gashutinga nyinshi eh no gushutinga ku munsi iyo ubiririye kuri episode wahenwa eh nayo bibye bajura abajene benshi bakunze gukora niba yaguhaye trane cyazinga aragukinisha episode nyinshi yego abi byarize mu munsi kandi ku munsi birashoboka ko episode ishano zakinwa cyangwa esheshatu yibaze akuze ko ba business zihari ahubwo ariko abantu batari kuyoka nuko arabakire n'abajene benshi ntago bari babiza mu bino bintu barakibereye mu masima ubwo none n'umuntu abitekereje akavuga ati ngiyengomba gukora na tonality yakugiraho gute biroroshye cyane namuhereza nimero zimuye no mu bantu badaje batanga batajye bagira ikibazo cyo gutanga nimero mba cyane 0 7 8 0 4 6 7 4 iba no muri momo uruko umva cyane nife ngiye guhita nkomozaho buriya nimba tuvuze tukavuga tugiye kujya muri gens sibyo tukishyura ibihumbi 10 muri VIP ibihumbi 10 tugaseka amasaha abiri sibyo tugataha ibaza umuntu wicaye ku kiganiro cye ugaseka ukishima ukumva urishimye kumwohereza mobile money ibihumbi 5 ngiye murumva ndi cyangwa 10 cyangwa 100 cyangwa bitewe nuko nyine we enjoyinze barumva ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye ubuse ko tujya mu ejo twagiye muri Rwanda shema imana turatura muri stade twararaga twasohotsemo turananywa ntacyo biba bitwaye ni fresh harya bitwa gute kuri Instagram tona Instagram ni muzunga tonalite. Muzunga tonalite. Kuri YouTube yawe yitwa gute? Muzunga tonalite. Muzunga tonalite. Ubwaho ni fresh. Reka tugana kuno ku musozo tukugira ngo tudakore ibintu birebire byatari. Ukumva? Ibintu birebire nta nisaba. Buriya niyo ngutinze ngo nabwagira hakivumbu. Reka ibintu birebire ngo hari ukuntu ngo byica inda. Yari giye no gufata. Gasanga ntangura ziponyoye. Ziraponyotse. Kubera ibintu birebire. Yego. Nibyo. Nibyo ariko ntacyo. Nanone biterwa buriya umuhini yuvuye ni sekuru ndende ntacyo naba bitwaye. Hari ubuse ko rungwa bwarafukutse uburyo gashobora gufata umuhini kakabuhereje nka tayekereyo kandi kwa karatangira agasekuru gasekura tugusumpa ko nyene boy aho turi twava mu musirikare mwiza ako nyanya ndo mu musirikare wa Yesu ndakuvuga umujiya Mujiya wese. Jiya tujuru. Baba jiya baba sikara baba difi. Mwana byabyo byihorera mwana. Bintu byose byarahindutse. Wahita miki se? Tarabona umudive wasinzi byo byihorera. Eh ariko umunezero urasinzi. Bayo basigaye batera inda hanze bibintu bintu byarahindutse. Oze muri mihanda yanyereye wa mukobwa arimo aravuga ibindi no kumuhungu. Ugeze mu Yehova wambaye deshire. Oya. Uzamubona. Oya da. Iyo. Yashyize muri atenti. Ariko ngo jihadi. Yose ni umusirama ajya gufutura afite ifuke. Ibyo bintu wabisobanura uti cyangwa atagize adasiramuye umusiramu ariko umuntu wese usiramuye barase umusiramu iyo abasiramuye nari isiramuje nanjye ndundi umusiramu nindi bwose twabyemezwa n'iki kwisiramuje iki nzaze Tona fresh reka ngushimire urukumva reka ngushimire kandi tsaba abantu kugenda bagasubscribing kuri channel yawe urukumva kuri muzunga tonalite kuri YouTube ndetse no kuri Instagram n'andi hose bagufollowing bigende neza sibyo ariko kitamenekeraho da yikize telefone amara kimenekeraho ufata ukabyarawe ye komeza bagira kirarangiye ubusa bitari no kugura views ngo bitari no kugura views Sawa reka ngushimire kandi kabisa ariko ntabwo nasize ntabwiye abantu yuko ushaka kugura imodoka gutuma ikintu cyo cyose hanze muri Dubai muri Korea buriya nakakaboro kanjye gaparitse hariya nakaguze kuri iyo kampani bayita Go Best Go Best ushobora kubabwira uti ndashaka imodoka wenda ya miliyoni 15 sibyo ukaba ubahaye miliyoni 5 yo bakayodaringa ikaba iri kuza andukanye ndiyabahereza gake gake n'ubundi modoka ishobora gutwara iminsi 25 n'amezi abiri ikaba yahageze ukabona kubishyura amafaranga ukaba ugenda mu kimuri zimwe zawe wabahaye 5 waba uri kugenda muri taxi voiture yabo uzishyura n'ubundi oya utazishyura uri kumva ushaka no gutuma n'ibindi bintu n'ibindi biboro byo gutuma ama flight muri uza hano flight tandukanye na freight ntago nzariye freight ni ukuvuga ngo nubwa nuvuga ngo flight ni mu kirere
Freight ni mu kirere. Freight ni mu nyanja. Ni mu nyanja, none freight ni mu kirere. Bwo freight ni kimwe na za shipping. Ni shinyine ni shipping nubundi. Ese? Me. Urikumva na shipping yo byose ni shipping. Ariko akaba iyo mu kirere ni. Iyo mu kirere no kombeshya. Shipping mbe bifite ari free na ship. Oya shipping no kugeza ikintu cyose ano kigiye. Aya none se ship iza muti. Mu kirere ship ijya mu gute. None ikaba ari ntama rero. Karigo, karigo ni imizigo. Karigo ubwo ni za ndege za karigo ziba zitwara imizigo. Ariko muri bakugiye baguhitishijemo bakubwira ati turakugeza muri Amerika rwiye nk'umuzigo ntiwabyemera. Njye ikibazo ngiye kugira ute. Ukagenda ugatugaruka. Bahura na Rihanna na Beyonce ugahita wigarukira. Yewe. Ijoro rimwe se hari ikibazo amasaha make. Kereka RPDD. Ubonye akavido berekana ukuntu ngo Diamond yavuye agenda. Agendaga gute? Ariwe, bityo akuriye nka Simba na Masimba Dangote. Tonari sezera abantu. Sezera abantu ubabwira ku mazina y'inka. Ntabyo mbasezera mu mugomo ko mwari mumeze ko nabasanzwe. Amahamba se. Ze wenda mahamba. Tonari terega avuga avugira n'inka. Bo, gerega ngindi n'umwe musimu bukwe. Ni n'umwe musimu za mu cyo. Kandi bagomba kumutuma. Kazi ku MCing, ndeya musinga mu bukwe. Ndi umutahira mu bukwe. Yego. Ni mu ndaburezo nimero natanze za 078-04-6674. Ni nimero mwahamagaraho tugakorana cyane ubukwe bugenda neza cyane yego yego bugenda neza kandi buriya muri package utanga ugiye kubemusa nako wazashyiramo nuko washakira umuntu umufiance kavuga uti njewe umibumbi 200 ntaza kubemusa 500 oya huko ahuko ahantu bibera byiza n'umugeni namugusohorera for free oya se yego ubwo se wasohora umugeni uririmba ngo kitonarite eh sanusohora cameraman Wigendere mwiza uzaberwe n'urugori nye nyogosenge yasinye so nawe yabivuze ngo nturari no twe rero nitwahakana ubwo igihe cyageze ubaye umugoro sizuwaso wakureze ugiye kurera bawe akuzi ko numva nari nsohotse koko ewa nagusohora so gusohora icyara gifite ubwaro harya tunarite indirimbo iheruka gushyira hanze ni iyihe iheruka ya nyuma na iheruka ya nyuma ni hatari sana imaze amezi icyenda hatari sana imaze amezi icyenda umuziki wavuyemo niko bakobaje ya ntabwo nawuvuyemo Hatari sana. Hatari sana ni nziza. Tunarite mani ngiye n'umufana w'indirimbo ze byatari. Hatari sana ni sawa cyane. Ya hatari byatari n'afite ikintu mu kibazo n'abantu bajye babiyumva. Izi ndirimbo za hano mu Rwanda so mutemo usanga urashora cyane kurusha uko winjiza. Yeah. Yeah kandi ntago twaje Kigali muri FM. Twaje gushaka amafaranga. Yeah nibi bajye biba byiza rero tuzatuzubahereza n'ubundi byakunze ko tuzibaha. Ariko ngira ngo amafaranga umuziki wabaye business ku buryo umuntu abonye team nzima bakorana. Byabyara amafaranga. Nyine ikibi ni kwa kundi reka nguye nk'urugero mwana sibyo urabona bwiza yego bwiza ni mu bakobwa bari kubona akazi kenshi bari no gukora pe bari kuri big move yeah ariko buriya n'ujya kureba urasanga bwiza atari wagiye kudiringana iye ipatari yaramuhamagaye of course atari ni wagiye kuyegera ahubwo afite team y'abantu bagenda bakaganira n'abo bantu nubwo ngo muhanza agomba kuba ari product iraho ngo igomba gucuruzwa rero bivuze ngo ubonye team kuko indirimbo zawe ni nziza uri umuhanga wandika indirimbo cyane bivuze ngo ubonye umuntu ushobora kubyaza umusaruro nako ntimushobora kubona icyo kintu muri wowe ntagari ngo mani kumuhanza ajya kumenya ngo indirimbo yasohotse ntagari ngo kumuhanza ajya kumenya ngo bayishe yarinze ngo views zabaye gute hagomba kuba hari timi bikurikirana hari wabyipezera yabijyamo yaza mukiko ni sawa tonari yeah freshman big up on yourself oji baba sate sana kabisa the choice live